DJ Brian ngo afite umugore yinjiye baranidecraye ko ari abakubanye burya abo bita abalesbiane mu kinyarwanda twe tubita abakubanye n'abakubanye nyine kuko mwakuba ku wundi ntago bameze nk'uko abahungu batingana uzabwirwa n'iki niba yamaze wananiwe kuvoma atarimo kuvomwa na za plastique z'abagore bagenzi babo ni ukuvuga ngo hano mu Rwanda none amakuru yandi mfite nuko ngo bashinze amashyirahamwe yabitwa Adam to Adam na Eve to Eve ariyo yabatinganye yego n'abalesbiane ngo kugira ngo uzatere imbere uri umugore cyangwa suri igitsina gore muri runo Rwanda ugomba kujoininga ayo ma society ayo ma utwo dutsiko ibyo bintu birahari se byanye baba barakoze coalition ku buryo utabameneramo yawe ya eh hani kihari sawa noneho kasi episode niko nitwareka nizere ko umeze neza cyane gukurikira ukanakunda ibiganiro bya Max TV umunsi ku munsi nizere ko uri amahoro nimba utameze neza nimba utishimye nimba ufite uburibwe ku mubiri nimba ufite uburibwe mu mutima nimba hari uburyo wumva udafite amahoro y'umutima ndakwihanganishije nkuko uri kubibona niciye mu busitani bwo muri Saint Paul hano hantu ni heza cyane restaurant nziza ubusitani bwiza parking nziza ibyumba byiza byo gukodesha by'ama office ahantu ho kuruhukira cyangwa se kuryama iyo uhageze nyine uravuga uti wow mikaze abantu bari hano mu Rwanda bari mu bihugu duturanye hafangaha ubwo ni muri Afurika y'Iburasirazuba muri diaspora mu bihugu bitandukanye byo hakurya amazi magari mwese mbayikaze mu kiganiro cyo munsi ngiye kwiganira n'uyu mubyeyi ku munsi w'umugore cyangwa se ku munsi nabonye fasture yavuze ku munsi w'umugore n'umuntu yashyize arukuntu yabitandukanije numva ngize confusion ndavuga nti njye ariko ndi umugabo wenda ni nkurana n'umubyeyi uba babizi kanze ndebera ubundi simbizi bizanagora umunsi mwiza ku babyeyi n'abagore. Eh burya biratandukanye. Cyangwa niyo wavuga ngusa ngo umunsi mwiza ku bamama n'ababyeyi n'abamere. Burya biratandukanye. Aba mama n'abamere. Mama mama ni umuntu wese ushobora gufata inshingano yaba yarakubyaye cyangwa atarakubyaye akakurera. Uwo ni mama. Ariko bivuze ngo mère agomba kuba yarakubyaye nibura agomba kuba yarakubyaye donc iyo tuvuze ngo mère byimplika kubyara nyine gutwita ukabyara mama adoptive ntabwo ushaka kuvuga ngo use ma mère adoptive ma mère et ma maman hari mama nk'umuntu ushaka kuba mama w'abana barenga 10 nabangahe nkaba ndi mama wabo ariko nkahindukira nkaba mère wa batatu gusa cyangwa babiri cyangwa umwe Urasa neza ndabona wajyanishije inzara zirasa ni kanzu wambaye ntago bisa neza birasa ndi kuvuga nindi kuvuga ngo wajyanishije wambaye urunigi rwiza mu ijosi nyine n'ubwa mbere ndikubonanye kandi ubururu nambaye ubururu burasa n'inzara ahubwo urunigi rurasa no ku munwa ahubwo una ururuzi ikintu nawukundiye ni uko ari agakontoni k'abanyeshuri nahise nibuka primary nicyo nagakundiye hanyuma urunigi rwo nibuye ryitwa ametiste ametiste abazi ibintu by'amabuye ayo bita semi précieuse kuko haba amabuye précieuse pierre précieuse hakaba na semi précieuse hakaba na mabuye nyina asanzwe amasara bwa yasanzwe izi nizo bita rero semi précieuse ariko zinavura ziravura ariko ntago wapfa kubyemeza abantu bose uziko nabonye ibuye rivura asma mwarimu wacu yari twerekeretse 2017 turimo kwiga bino bintu bya yoga and alternate therapies hari amabuye cyangwa ndafata nka ziriya za rukuruzi nubwo ntazi ngo rukuruzi bazikora muki bura rukuruzi ziravura hari icyo bita harya rukuruzi zitwa ngo iki mu cyongereza rukuruzi force de présenter izi rukuruzi yitwa ngo iki mu gifaransa yitwa aimant mu cyongereza byitwa ngo iki magnet esumako hari ubuvuzi bwifashisha magnet bwitwa magnotherapy magnotherapy
magnotherapy kimwe nuko ari ubuvuzi bwifashisha amabuye bwitwa lithotherapy lithotherapy umunsi w'umugore ndetse n'umunsi w'umubyeyi mwiza kuri wowe urakoze cyane kuko ndumva nishimiye kuba umugore donc hari umuntu ushaka kugira ngo umunsi mwiza w'aba mama kabona nakabyishimiye bitewe nuko atiyumva mu mama atiyumva mu mubyeyi kuba umugore nago bimushimisha cyangwa kuba umugore ntabwo donc kuba umugore naga biha gaciro cyane ariko njye mbe hagaciro neza ko kuba umugore kuba naraje muri no sura y'umugore this time n'umuntu wemera reincarnation kuba naraje mu isura y'umugore w'umunyarwanda kazi nzi icyo bisobanuye n'icyo bivuze biraryoshye yego yego biraryoshye ni ibintu bya tari umunsi w'umugore hagara umunsi w'umugore no munsi umunsi w'umubyeyi umunsi w'ababyeyi umunsi w'aba mama ushatse avuga fête des mamans ariko buri ubu bipfobeje bagomba kuba ngomba kuba umunsi w'ababyeyi nyine ubwo n'abamama bakaziramo ariko ukaba umunsi w'ababyeyi kuko kuri njye kuba mama ni kimwe ariko kuba na mère ni ikindi hanjye muri quartier basigaye banyita mère abantu banyita mère ba Cynthia bose na ba Dorothea n'abandi bose banyita mère ndabashuhuje nabo n'abana banjye bose banyita mère ndabashuhuje ko nzi icyo bisobanuye buriya kubyara ku mubiri ça implique gutwita ukajya kugise nyine ukabyara hanyuma ukanonsa nyuma umwana yacuka ugakomeza ukamurera ukanamuha ibitekerezo byawe ukamushyiramo ibikurimo yanakura buriya niyo mpamvu bakubwira ngo umwana ntago ajya acuka ku mubyeyi yanagira ya myaka y'ubukure ugakomeza kumureberera niyo yagira gutya akajya mu rwe nabwo ukomeza kumureberera urinda upfa ukiri mama ukiri mère ntabwo rero ari abantu bose babona ayo mahirwe yo kugira aba mère sibyo nta nubwo ari ababyeyi bose babona ayo mahirwe yo kuba aba mère kandi noneho nta nubwo ari bose babasha kureponda cyangwa kurispondinga cyangwa se gusubiza icyo kibazo n'inshingano bahabwa necessaire ababyeyi batabana bara ntabwo baba babaye aba mère ntabwo baba bakiba aba mère baba babaye aba mère gito ni ukuvuga ngo dufite inshingano yo kubyara abana twisanze twarabyaye abana ariko dufite inshingano yo kuba twarenga ibyo kubabyara ku mubiri tukanababyara no mu buryo bw'umwuka tukababyara mu buryo bw'intekerezo tukaberera imbuto nziza tukabereka ingeso nziza kugira ngo tubabyare none tubyare umuntu wabo w'imbere nicyo ngemba ndi kuvuga tubyare umuntu wabo w'imbere ko umuntu ntago ari izinyama n'amaraso hari uwundi muntu urimo imbere uwo muntu dukeneye kumubyara akaba umuntu uzabasha guhagarara mu cyimbo cyacu gihe tuzaba tutakiriho Chitana Sabe nibo bakunda kuvuga ngo abagabo ntabwo bishimye ngo muri no minsi ngo nta mugabo wishimye sinzi nawe ndi buze ko bishimye barahari bake ariko hari n'abatishimye nyine tuko mpari abagore batishimye nk'uko hari n'abana batoya batishimye n'abasore batishimye n'inkumi zitishimye isirege imaze kwandura ariko iyo bavuga ko abagabo batishimye babasobanura iki bashaka kuvuga iki ahubwo nicyo nibaze niki gituma batishimye abagabo ngo abagore ngo mu rugo kugira ngo umugore azatume umugabo yishima biragoye keretse nkurikiranye ikiganiro bakoze nkamenya context babivuze ni ibintu bakunda kuvuga cyane ni ibintu bakunda kuvuga biterera blague bati none suzi ko njyewe byanyisobye se ntago naba ndaho ntarabibonye kandi ni kenshi mbivuga nkabigaragaza kugira ngo ture ko hari icyakorwa kuba hari abagabo batishimye barahari batishimye ubwo nyine hari abagore batakagiye inshingano batakomeje inshingano nk'uko niba hari abagore batishimye hari abagabo batakomeje inshingano nabo turebe kuri turebe hamwe ku bagabo inshingano zituma abagore batishima cyangwa umugabo akaba mu by'ukuri atanyurwa ariko umugore ntacyo atakoze ariko umugabo atanyurwa ibyo nabyo birashoboka ubwo rero njye njya mvuga nti rwose mana nitugera mu bibazo by'umuryango tugenda twanariza case by case twe kugeneraliza umugabo ushobora gusanga atishimye ari ubukozi bw'ibibi bwe bubitera ahubwo njye nakongeraho iki ariko niba hari umugabo utishimye kubera ko umugore yataye inshingano aho ngaho naho hakeneye umwotso
abagore basigaye bagoye ngo ari kumushobora ubu ni ikosi rikomeye cyane impamvu bagora rero ntabwo burya ari bo ihega buri umuntu ajya kugorana nawe yigoye n'ese ujya ngo waba yorohewe ntabwo umuntu ajya kugora undi sibyo kuko umuntu ntagafite nta muntu ntagafite ubushobozi bwo gusinziriza igice kimwe ngo agire ikindi gice kibyuka kijya kuzengereza mugenzi we aha niho njye nshinga agati nkavuga ngo umuntu nangora sibyo reka mbanze ndebe nawe abaye hate aha rero niho nshakira ko tuzatugirira impuhwe mu by'ukuri buriya umuntu ujya kugora undi nawe abagowe ndakubwiza ukuri nk'umuntu wabonye ibintu byinshi nabonye ahantu umugore azengereza umugabo ariko ugasanga nawe yabaswe n'agatama kagatama gatuma amara gusinda ntamenye uwamurongoye none ubwo urashaka kumbwira ko uwo mugore watarushye turavuga ko arimo kurushya umugabo ariko nawe nindushye none se ubwo ngubwo ahubwo twavuriye sosiyete hamwe aho kugira ngo tuvuge ngo abagabo bararushye abagabo bararushye kuko n'abagore barushye ke abagabo bararushye kuko n'abagore barushye ubwo icyo dusabwa turasabwa kuvura impande zombi niyo mpamvu buri wazanye uburinganire yarabyije yaraje asanga abagore bararushye barahezwa barazengerezwa ashaka kuzana ikintu kizakemurira iryo zengerezwa ariko birangira ba bagore basengerezwaga bari kuzengereza abagabo none se ugukemuye ikibazo ahubwo utumye hagiye kubaho ihohoterwa ry'ubundi buryo twavuze ngo aba bantu uyu ngo yarimo arahohotera uyu ariko nubwo amuhohotera nawe ntariho none se hari nk'umuntu uzabona ukabona atasamuna n'izijoro w'umugabo atasamuna n'izijoro wamubaza akakubwira ngo ahungira ibibazo mu kabari wamubaza akakubwira ngo impamvu mba ntaninze umuntu kugira ngo nsange baryamye ese uko atashye saa munani z'ijoro kandi ejo akeneye kujya ku kazi urumva atari indushyi se urumva atari indushyi none se uzajya gushakira ikibazo cye mu gutaha nijoro uhita uvuga ngo buri impamvu ataha nijoro ngo abagira ngo azengereze umugore yazengerejwe kera ahubwo ari we nawe ubwo yarazengerejwe ni umunyabibazo ahubwo tuvuge ngo uyu muntu uko arimo gutaha saa munani z'ijoro agira ngo ahunge ibiri mu rugo bimubuza gusinzira iyo ahageze bimubuza ku rugo rwe ruba uburuhukiro twakora iki noneho ngo uyu mugabo ajye agera mu rugo ahasange uburuhukiro n'umugore amubonemo umuntu uje kuruhuka kandi ukeneye ejo kuzajya ku kazi naho nituza tugafata wa mugabo tugakubitirana ngo ataha saa munani z'ijoro ngo bwari kuzengereza umugore tuzaba turenganyije uriya mugabo kuko uyu mugabo yazengerejwe n'urwamuzengereje rumuraza mu kabari kandi atabuburiri ikibazo rero ntabwo gikemuzwa ikindi ikibazo ntabwo gikemuzwa ikindi abo bagabo bababaye bavuga ko bababaye bakarara mu kabari bahunze abagore ntabwo turi buze ngo tuvuge ngo buranga umugore umugabo ngo abayahunze umugore ngo kandi uyu mugore ngo niwe wamuzengereje bigatuma umugabo amuhungira mu kabari none se umugore ashobora kuba amuzengereza kuko hari ibyo arimo kumusaba uyu mugabo ntiyuzuze inshingano kandi nta bushobozi zihe aha rero kuba kari muzunguruka hari igihe ubushobozi bubura ibi bintu byabo bimeze nk'inzoka yira umumurizo ibihe bintu ibibazo byo mu ngo bimeze nk'inzoka yira umumurizo mvuga ngo amafaranga umugabo arimo arayabura kubera iki ayamarira mu kabari ajyanwa n'iki mu kabari ajya mu kabari ahunze umugore ajya mu kabari ahunze umugore kuki ahunga umugore umugore hari ibyo abarimo kumubaza noneho rero aba bantu ahubwo bicaze hamwe niho ntanu njya nshwanira n'abantu nagiye mpura n'abantu kenshi mbereka ikibazo mfite ugasanga ahubwo kubera ko atumva ukuntu yagikemura arambwiye ngo ngagenda mu rugo nyine ngo usange abana ngo turamusigaranye sibyo basigarana n'ubundi bagahita bahamagara akadogo kuri butike akabazanira izindi byeri wa muntu wagiye ugiye kurega yuko ifaranga rimarira mu kabari n'ubundi agatangira kugusengerera ba bayobozi wowe ugahita uhinduka zero ni umugore w'ikigo utazi kujera urugo rwawe aho kugira ngo umujyane mu buyobozi ngo urajya kumuregera yuko ngo amarira amafaranga mu kabari shaka ikimujyana mu kabari kuko arajyanwa mu kabari nuko aguhungira mu kabari yes ushobora gusanga baranamuroze izo nzoga nywa mbese byereka buriya ntandukanye n'abandi bantu hari umuntu ushaka kuza akabona umuntu aranywa inzoga wagashakira mu bigaragara gusa kandi ikibazo kiri mu bitagaragara yego urabwirwa n'iki niba inzoga batarazimushumurije
Eh nibi nzoga barazimushumurije na ukajya hari ukajya rugusakuza uzakomeza usakuze rugusenyukireho urutware ku mutwe urimo gusakuza kandi uwamurozi zo nzoga arimo kureba kubona nk'ikigoryi mumenye ubwenge ariko ngo muri no minsi ngo uburinganire bwahinduye ibintu ngo akabariro gasigara ikibazo hagati y'abashakanye kandi shaka barero kazabica kazabica abantu pe ngo kare kugira urwaro nini mwisenyuka ry'urugo ariko abantu bakavuga yuko ibyo bintu na namataki namabura kintu impamvu kagira ngo kateze ingorane ariko ni ibintu bitaga kwiye nuko haje uburyo bwinshi bwo guhuza ibitsi n'abantu basigaye bahuza ibitsi none se nyine kugira ngo umenye ko akabariro kari guteza ibibazo banze umenye ngo kari guteza ibibazo gute umugabo byamunaniye kubikora se yabikoze ahandi agera mu rugo yabihaze se c'est possible aussi sibyo yagiye kubikora ku mugore asanga umugore yakonje se byagenze gute yakonjeshejwe n'iki wasanga bamuteye plastique ela não me sustenta nem ela não me ganha nem carro na gente o que me dizes da gosto hoje crema não gosto hoje nasci já de burim aí quando a coemer chega no lugar já coisa avoga por aí Brian goiiba zango burjão go mono engajar com ele primeiro se dango cani engo coisa de plástico já vai ano novo já ele já não gosta com o jamão go usar vem a coisa de plástico igose buri arabizi kuko deja no kuvuga ngo umuntu wawe nubona ajya kabariro birimo kwanga ushaka gusanga niyo plastique iri moda wowe uraho ngaho kirerisha kuma umuntu wawe amazi wayamarishamo plastique umuntu wawe amazi barimo barayadahisha plastique kuko wananiwe kuyakuramo warangiza ukavuga takabariro wewe wambwiye ngo akabariro kari gusenya ingo ariko ntabwo wambwiye exactement kari gusenya ingo mu buhe buryo nwese turabizi ntabwo tusubire gupfira nyagasani wesha tugeze muri cyane ariko akabariro akabariro kakabaye gasenya urugo ariko abantu bavuga yuko atari urugo rwubakiye kubera iki umugore yariye njyewe numva ko atariho rwubakiye harumva ko ariho rwubakiye urumva njyewe mu myemerere yanjye nemera ko akabariro kadakunze ariko ukagumana inshingano zawe nanjye nkamenya inshingano zanjye dushobora kwemera gukohabita tukabana nka mushiki na musaza muri urwo rugo kubera ko ndi mu kagatare nkihangana sinjye nkugenzura cyane ngo njye muri telefone yawe kandi uzasanga ikibazo ba mu kagatare bafuha kubi yewe umva arahagarara akavuga ati kama mbaya bajye urambwira ahantu uvuye kubera iki azi neza uburyo nimugora yari amuteye ibisebe mukagatare zitera ibisebe none urafata umubiri se ukajya kuba kuri urwo rutare nyine urumva ibisebe bitaza se reba ikikuntu kindeba urumva ibisebe bitari buze kuko azi ibisebe ejo yaguteye cyangwa mu cyumweru gishize arahita atekereza ko agiye gushaka ahantu hanetereye hashobora kuba hanepa kurusha he umva arafuha ese tutaragira ngo ibyo bya kirema n'uwo mushiki we ni ibiki ko nta nabonye ako kantu ka plastike kari gutembera wabashe gukurikira ngo byagenze ngo nibyo ubundi intambara yabiri kuva ikajya intambara yabo rero ahantu iri kuva shabura se nabisobanura gutera intambara yabo irava kuwitwa Crema uhagarara nyine agatanga amakuru urumva akaturanguza amakuru ibiba biri inyuma y'amarido bya bindi batwereka baza batubwira bati uyu nguyu ni motivational speaker ariko wasubira inyuma neza ugasanga ubwo bu motivational speaker bufite ibindi buhishe cyangwa se bufite ukundi bibayemo Crema akaza akabisuka hanze yamara kubisuka hanze uriya ngo ni DJ Brian we akagaragaza ko ibyo avuga ntabyo avuga ntacyo avuga ubusa ni nabyo byari birimo n'uwitwa afata ku mavuta none unarwaye ariko tukwifurize kurwara ubukira hanyuma DJ Brian akaza agahita yita amazina uriya ngo ni Crema ingo yamwise nzungu
nzustra nibindi nibindi akamushwaza ati ubesha ko mwavuganye nago mwigize muvugana na buri naha mwavuganye gute kandi mu byukuri kuvugana n'umuntu se mushaka kuvugana ubu ngubu kuvugana nago bigisaba yuko uburi kumwe n'umuntu kora kora mushaka kuvugana ari kuri internet donc hanyuma bikarangira Clément nawe aje agahita suka hanze ibya Brian nyinu Esther Gateka agahita zakabishyira hanze akavuga ati ngo yinjiye umugore mana numva nawe ari kanone izi ngizi none ari bintu tuba tubamo uwinjiye Clément yinjiye umugore ya DJ Brian ngo afite umugore yinjiye wari umugore witwaga Albina Albina uramuzi wigiye muri Amerika imbatari muri Canada yakoraga kuri Flash yari afite umugore barani declare ko ari abakubanye burya abo bita abalesbiane mu Kinyarwanda twe tubita abakubanye mwe mu bita abakubanye no abakubanye nyine kuko mwakuba ku wundi ntago bameze nkuko abahungu batingana abahungu baratingana abakobwa bagakubana bakubana abakobwa barakubana nyine bafata ibintu byabo bakabikubisha kubi nase kuba nibintu byabo akobwa bimeze wafata umutemere suka upfundikiza kuwundi mutemere ahubwo umutemere urawufata ukawukubisha kuwundi mutemere sibyo niba ariko nabigereranye ko nta kinjira mu kindi mu gihe abahungu wo bafata cya kintu nyine twakagombye kuba dushyira muri mu mutemere kikaba nk'igisabo kikawuzuza No, se nago n'ukuna gaseke kaba kameze agaseke niko kabamo nibyo tubikamo umupfundikizo rero niwe mugore no umugabo ni kuri akantu kameze no umugabo yinjira mu mutemere nyine niba uri kubyumva nyine reba ikintu agaseke kinjirwa mu mutemere cyangwa se umutemere ukabuzana ukawubika ku gaseke hagaseke baragafata noneho sasa kuko nikaba kari bwinjire ku kandi gaseke ahubwo bahita bashaka inzira yahantu bita inyuma mu gikari hamwe hanyura imyanda iboze byakica n'umuntu urabizi umuntu yagize constipation yego aranapfa ibintu bya constipation bigize cyane biguteza izitwa hemorroïde yego ibintu bya constipation bigize cyane biguteza amakanseri kanseri du colon urubura runini n'iki byose bikabigateza ibibazo noneho urambwira ngo aho hantu hanyura iyo myanda noneho wahagize umwanya nk'uwa kigore unyurwamo n'inkoresho urumva ibintu ubukoze ngo nyine nasobanuraga kubagabo ibyo bita gutingana mvuga ngo buri ibona hari abitwa abatinganyi n'abatinga abandi bagabo bagenzi babo ariko abo batingwa bitwa ngo iki rero bibiliya ibyita abatingwa ibitingwa bibiliya Pawulo yabivuze avuga ibitingwa urumva ko ni ibintu bya kera biriho no mu bihe bya bibiliya byari bihari ibi bintu rero tukaba tuhana nabyo mu byukuri biri hariya badashaka kwagira n'ubivugaho wanabivugaho bati watukanye sibyo wanabivuga mu moko yabyo nk'uko byitwa nk'uko bibiri byita kuko burari ikinyarwanda cyinshi twigishijwe na bibiri tutari gupfa tunamenye bitewe na za traduction gihe zakorewe none ugasanga barashaka ko ayo mazina tutayakoresha ngo ahubwo bafate cya kinyarwanda cyacu twubaha dukunda igisobanuro cyacyo bagifate bagijugunye hari hasi maze bafate iryo jambo babona ibyitwa kwanda bimaze iminsi byaragize byaratrendinze abasangirangendo n'amagambo meza bayafata bariyo biyapropriye ku rwego rw'isubu bamaze kwiha umukororombya iyo wafataga akantu ka multicolore wumvaga umeze neza ariko urafata umukororombya umuntu wese agahita kubonamo muri abo bantu ni ukuvuga ngo hano mu Rwanda none amakuru yandi mfite nuko ngo bashinze amashyirahamwe y'abitwa Adam to Adam na Eve to Eve ariyo y'abatinganye yego n'abalesbiane kugira ngo uzatere imbere uri umugore cyangwa se uri igitsina gore muri runo Rwanda ugomba kujoininga ayo ma society ayo ma utwo dutsiko kugira ngo uzatere imbere uri umusore cyangwa uri umugabo ugomba kujoininga ayo ma society ayo masosiyete y'abaryamana bahuje ibitsina bahari none wowe nutabasha kubijoininga bakwibasire cyangwa se usanga nyine bafite uburyo bashaka kugweza ntibashaka kugira ikintu uza benefisiya mu bijyanye n'ibyo ku isi birabasaba gusenga cyane tugasaba umuremyi akajya providinga natwe tukabaho meme si tutari muri ayo
ibyo bintu birahari se byanye baba barakoze koalisiyo ku buryo utabamenera mu yawo ya eh kandi kihari sawa noneho kandi nigeze kubyumvaho nje waruri kumbaza ubwo aho tuhageze tuvuye he tuvuye kuri cyakindi wambwiraga ngo abagore ingo zimo zirasenyuka uzabwirwa n'iki niba yamaze wananiwe kuvoma atarimo kuvomwa na za plastike z'abagore bagenzi babo uzabibwirwa kandi ngo umuntu plastike yavomye umugabo ntajya akora ngo iki ahubwo se umugabo wawe agiye hari abakamushyiriramo ageze ngo hari ikintu mwakongera kuvugana umugabo wawe se ahubwo agucirwa akagenda akagira undi atinga agira ngo hari ikintu mwakongera kuvugana ubwo ako ni agace kamwe k'ubutinganyi hari ibindi ntavuze mu bisenye ingo nyine biraho biraho none se tugaruke kuri wa mugore uwo mugore ngo gateka nimba ari gateka ngo yibye oya nago yamwibye se yaramwibye yatwaye nago ngo yinjiye nimba no kwinjira wa kwa Land Road wa Crema wahagana samuduha urumva nyine Crema nawe nyine aziturangozaga asobanura yuko asobanura yuko ibyo DJ Brianna muziho araho yabivanye kwa uwo mugore yinjiye akaba ari umuvandimwe wa nyirinzu Crema yabagamo DJ Brianna kaza tuwe wabaga mu nzu y'inkoko none se ninde utazi ko muri Kigali zinzu tubamo ugenda ukayiryamamo yarahoze ari tuwarete ubutaka bw'u Rwanda rega nibutoye we siruzura agahita bayipakiramo amabuye bagapavuma wowe uje gukodesha nago buzingo Kamu karuban kubona urazi umusaya hari nuwe wabaye yabuza kisanga muri ruhurura n'ese ugita ni kibazo aho kuri ku Imana ngiye mpagaze kuri ntago ngiye nkunda kuwogama ngo nze ngo ninumba n'abantu bagiranye amakimbirane mbogamire ku runtu ku muntu runaka hako ngiye mpagaze kuri Crema Crema inkuru atangaza n'umunyamakuru sibyo akongera akagira uburenganzira bwo kugira icyo avuga kubiba bitambuka hanyuma nawe ufite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo kuza ariko kamwibasira ukavuga uti akubera icyo avuga biriya kandi gateka yaravuze yuko afite ubwa ubutipe ngo bw'ubusore sore yise n'ikizina ngo atekera ngo bukamurongora ngo ibyo kuvuga ngo ni umutinganyi ngo ntabyo ngo yafite ubusore ngo buza ngo bugateka bukarya bukasokoza titre nawe yibaze bon reka wenda tuvuge ko iriya ashobora kuba ari titre kuko ntago nafashe umwanya ngo numve kiriya kiganiro cyose sima nshaka no gukurikira amagambo y'umuntu umeze nkaho ashishikariza ingeso mbi ku mugaragaro ingeso mbi n'ese ingeso mbi uzabyitegereza ingeso mbi nyine izo ngizo zose ubawumva zo kuvuga ngo mfite udusore tundongora n'ese wagize ngo bibaye ariko bimeze hari umuntu utinyuka kubyatura mu kanwa buri iyo byatuye mu kanwa ubwabyo cyaba ari ikibazo ari umu influencer ni cyamamara agomba kuvuga n'ese niba we influencinga ukinfluencinga abantu uvuga ngo ufite udusore utekera tukakurongora ubwo ni urugero rwiza surimo gutanga warize tukinfluence abantu tukinfluencinga abantu mu bintu byiza nubwo wenda twaba tutari beza cyane ntago nje nshaka kuvuga ko twabintungane ariko nanone ubwo twaba dutandukaniye na yabatandukaniye n'aba bakobwa twamaganye bazaga bavuga ngo yarongowe n'imbwa n'urugero hari n'undi waje avuga ngo yajya gasambana n'abapasiteri hari n'undi waje avuga ngo abagabo ngo niba ari bangahe ngaryamana nabo ibyo ngibyo ntago ari ibintu iyo ni private life yawe sibyo niyo bikubaho ugerageza kubigumisha mu gikari wenda hazagira uza akabivuga ariko bikavuga atari wowe bivuzweho ubwo rero ahubwo njye nahita mbona ko ari uburyo bwo gushaka gukavaringa icyo cy'ubutinganyi avugwaho none agahita avuga ngo afite udusore tumurongora ngo yajya gutingana ngo udusore twagiye hehe n'ese abatingana barushiki reka ahubwo turebe sibyo buriya aho kugira ngo nze mpakane ko ntari umutinganyi ahubwo naza nkavuga nti okay niba mutekereza ko ndi umutinganyi hagati yanjye namwe hari Imana ishobora byose nizaducira urwo rubanza kuko aho ubikorera ntituba duhari aho abahungu bakurongorera ntago tuba duhari nta n'uwakagombye kuba hari n'agatwikwa nyine kari aho ngaho ngo nawe ashobora kuba yarabivuze gutyo kugira ngo yitwike yego tujye twiganirira ariko abantu banavanemo n'isomo wa mubyeyi we hari abantu batekereza yuko uyu munsi ni umunsi w'umugore ni umunsi w'umubyeyi apana w'umugore ni umunsi w'umubyeyi muri rusange ariko hari umubare munini w'abantu
si bose ariko bavuga yuko ababyeyi mu ngo bumvise uburinganire nabi bigatuma uyu munsi abagabo eban ingo basigaye bazibona nko ahantu hanyuma ho kuba bari reka bavuga ngo ahantu hanyuma hanyuma yifuza kuba ari ni rya hangana ritari ngombwa ikintu bita divisé pour régner bura ni ikintu cyagutse ikintu kitwa divisé pour régner no kuvuga gutatanya abantu kugamije kubategeka urakiza muri politique ariko kikinjira no muri societe no muri social bikarangira ubuyobozi bw'isi bushatse ikintu buzashyira hagati y'abantu bukabereka imitandukanire yabo kugira ngo bahondane imitwe bwo bukomeze bubagende hejuru uburinganire rero abantu nibabwumva nk'ikintu cyaje ari igisubizo ku bagore bazaba bibeshye bakera washenye umuryango ashaka kwerekana ko umugabo ari hejuru y'umugore ni nawe garutse kwereka umugore yuko burya yakwibohora umugabo none birangiye birimo kubyara ibibazo ahubwo twavuga ngo aho kugira ngo ikintu cy'uburinganire kituhondanisha imitwe twashatse ukuntu dushaka inshingano ya buri wese n'akamaro buri wese afite iyundi noneho tukuzuzanya nibyo koko uburinganire abantu babwumvise nabi ako umuntu wese uzi ko yabwumvise nabi namugira inama namubwira ngo iyo ufashe imodoka muri gare ya Nyabugogo wari uzi kugiye muhanga ukabona bagutereje ishyoronge ese urakomeza ukagenda wakomeza ukagenda no nago wakomeza ngo ugende wayitugaruka ukavuga uti wenda ndagera ku giti cy'inyoni nshaka umunyonzi anjyane ku cyapa cya mbere ntega imodoka iri bubivuyemo umuntu umwe wenda sindi busubire Nyabugogo nyirizina ariko ndatega umunyonzi angeze Ruyenzi ku Ruyenzi ndahabona imodoka iri bunkomezanye mu majyepfo sibyo byo ni nako uburinganire bumeze umuntu wibwiye yuko uburinganire buje kumushyira hejuru y'umugabo nacire birarura namanuke nagaruke wumve ko uri umubyeyi kandi ubwo bubyeyi bwawe hari icyo bugusaba ibyo kuvuga ngo twenge ngo tuzabwira abagabo ngo nibaze mu gikoni ngo tuzabwira abagabo ngo nibaze kwambura abana kushe kuhindura abana kushe no koza ibyombo forget ariko mukagabane munoze nawe ndeba gafoto ka muvandimwe wacu Sabe ari mu mihanda y'iyo hakurya yihekeye umwana urumva nyine ugiye buryasaza zimira nzima niba agiye buraya gasanga abagabo baho baheka abana kubera ko nabagore baho babafite uburyo bakora ni byiza nabikore gutyo ariko nituzano tugasanga umugabo wacu yanze guheka umwana ntago tuzamukubita inkoni kuko urugendo ni process ahubwo turavuga ngo kwabagabo banze kujya mu gikari abagabo bakabanze guheka abana ese igikari tukira cy'abana n'abayaya n'ababoyi mumbabare gukoresha ayo materimi n'abakozi bo mu rugo sibyo njya mbona bahari ababyanga bakanatukana ako ntimugatukane mujye mubifata uko nguko nyine ni ibintu biba byaratugiyemo kuko twavutse kera cyane twabyirutse kuri za ngoma za kera zagiraga nyine abantu zikabapfobya ariko ubu umuntu yahawe agaciro ni ukuvuga ngo aho kugira ngo ubu kibyara ubu gifite utwana dutoya udusige mu rugo ngo nukugira ngo ukunde uringane n'umugabo ujye kwirirwa mu kazi wataye umwana wenyine ibintu urimo kwirukankaho ejo n'ejo bundi ushaka kuzisanga ubifite ariko utagifite wa mwana umwana yagiye nagira inama nyine abantu bige gukora uturimo dushobora gutuma bagenerating income bakagira ibintu binjiza ariko bakaguma no hafi y'imiryango cyane cyane abagore wa mubyeyi we reka dusoreze kuri iki ngiki ni koko iyo umugore n'umugabo iyo babana kugira ngo umwe yitwe umubyeyi nuko bamaze kugira urubyaro niko mbitekereza nyine iyo umugore ngo amaze kubyara nkuko society bivuga iyo amaze kubyara urukundo yarafite ku mugabo ruhita rushefuta ingira kubana ibintu byose ni balance ibintu byose ni ugushyira ku munzani nuramuka ni ukuvuga ngo ababyeyi benshi bajya babigwamo ibyo bintu akisanga ubwo afite umwana mutoya ubwo afite abana arita kuri ba bana gusa papa bururu urukundo ariko hari n'abagabo bibaho ugasanga kabizu yahaga umugore asigagaho umwana umugore nawe ari hariya nyine areba nk'inuza areba avuga ati noneho nyine kandi ntiwarekarama ngo se ko ibyo wankoraga ubikorera umwana arekarama da utarekarama se uwo mwana akaba yaraje kuko mubana iyo mutabana uwo mwana aba yarabonetse icya kabiri uwo mwana azakura abasige musigarane urumva
ntabwo mwebwe mubereyeho kugira ngo mugire urukundo muruhe umwana gusa kandi umwana ari igihe kizakura akajya kuruha mugenzi we mwe mwaratandukanye ntabwo rero umwana agomba kuba atandukanye urumva mugomba kwiga kubana n'uwo mwana waje mu rukundo rwanyu waje kubera ko mwari mufitanye urukundo kugira ngo n'igihe kigere azakure agire urugo rwe ariko ntazasige wandagaye we mugore wowe mugore ndakwibutsa ko hari igihe kizagera ukisanga umugabo urimo kubuza amahoro yaragucitse n'abana igihe kigere nabo bagucike uzasaza uri incike ntabwo ari byiza rero wagira ngo ni naho ijambo incike rituruka kuki ugomba gutuma umuntu agucika kuki ugomba gutuma umuntu agucika kuki ugomba gutuma umugore wawe agucika kubera umwana kandi umwana yaraje kubera ko mu bantu yego ni somo ryiza dusoreze ku kirero wa mubyeyi we dusoreze message wagenera ku cyayi se nge nakubwira ngo muze tubaye icyayi akose ko imvura yaguye cyane muze tubaye nazangema ngemwe none narazizanye nyinshi nazanye lorier nazanye soje nazanye romare nazanye n'izindi kurikuma turmeric kandi na 5 in 1 tira hari hanyuma nyine turimo turashyira n'imbaraga cyane mu biryanye n'umwuka kuko turimo turabona abantu benshi barimo kuhagwa hari umuntu uba muri Denmark yambwiye nkushimire sinzi nimba koko icyayi cyaramugezeho kuko na yambwiye ukuntu ubona ndi gusa zimwe mu nama za mugwiza muri Denmark merutse koherereza icyayi cyajyanywe nande ashora kuba ari uwo ngo keretse ngiye muri archive kuko ndandika umva yambwiye ati ku rwose umushimire ukubona ndi gusa ati rwose uri amubyeyi none icyayi cyanjyana ugitandukane n'ibindi byayi ntubona ko umuntu ayungurura yarangiza ibicakatse akabijugunya nyamuneka wowe umpa icyayi ibikatse ntukabijugunye ibikatse ubipfundikirira muri ya tasi wayungururiyemo ku munsi mu masaha nk'icumi akurikiyeho nibwo yabyabaye umuti nyamuti kuko twebwe ubundi biriya bintu dukora ni mu rwego rw'igisabiko cya kera abantu bakuriye mu cyaro muzi igisabiko muzi ukuntu uyu munsi umuntu wanyweye igisabiko ntago ajya apfa kurwara kiriya gisabiko rero kiriya gikatsi kivuye mu cyayi gihita ugipfundikiriramo aho ngaho nuza gukenera kuza kunywa tuvuge niba unyweye icyayi mu gitondo cyangwa ukinyweye nimugoroba indi nshuro uza kongera kunywa icyayi urakoresha cya gikatsi cy'icyayi cyabanje aho gufata andi majyane mashyashya iyo uyasutsemo amazi ashyushye usanga harimo umuti kurusha wanyweye mbere kubera ko biterwa nyine n'ibyo nakuvangiye ariko wumve ko ibyayi hafi ya byose nkora ko nkora ibyayi amoko arenze icumi hanyuma nkabikora mu birungo bigera muri 40 ariko buri muntu umuvangira icyo bita 5 in 1 tea ni ibirungo bitanu nkuvangira nkurikije ikibazo ufite rero akenshi na kenshi ko hari akantu njya nshyiramo katabura muri buri cyayi cyose keretse iyo wenda ari nk'icyayi cya prevention gusa nta kintu uwo muntu arwaye nibwo ntakunda kugashyiramo ariko ako kantu nshyiramo gakora cyane cyane iyo hashize amasaha runaka wanagikora ukagipfundikirira ahantu ukaza kukinywa nyuma y'amasaha runaka kuko icyo bita te glace buriya ababiza bazi iby'icyayi kiryoha kurusha icyayi tunywa te glace urabyumva te glace iced tea urabyumva ntago abyumva nyine wowe umenyereye ko icyayi kinyobwa gishyushye icyayi gikonje munsi wanyweye icyayi gikonje uzazinukwa ujya unywa byeri unyweye icyayi gikonje wajyaga unywa byeri wayivaho harimo agasukari se iyo ushatse ushyiramo isukari ariko ntabwo ari byiza umuntu wumva atashobora kunywa icyayi kitarimo isukari ajya ambwira amushyiriremo iyitwa stevia n'idateza ibibazo cyangwa se ajya ashyiramo ubuki ariko isukari azi isukari y'igisheke ntabwo ari nziza cyane ku bantu cyane cyane nk'iyo barimo kwinjira mu zabukuru cyangwa batangiye kugira ibiro nk'ibi byanjye ariko noneho ndi kurya tize nsigaye mbyuka nk'inanura bya mbayasana ubungubu nsigaye numva mfite akabaraga kabisa ka danje ubungubu haramutse habonetse n'umuntu ubona ko nambaye
Urayizi? Ibyo niyizi. Wayita ngo iki? Ndayizi. Mutubwire muri commentaire niba hari icyo muyizi. Bayita quartz rose. Nibyo ngibyo rero. Ya nubwako bwa yamabuye nyine n'umundi nakubwira. Yego nibyo ngibyo rero mu mwandikire cyangwa mu mwandikire message kuri ya nimero yewe kuri 078 88. Sha nukuri ndabashimiye cyane. Nshimiye cyane abantu bose bakunda gukurikirana ibiganiro, abatanga commentaire, abatanga commentaire zaba nziza zaba nimbi nta kibazo, mujye muza mutange commentaire. Hanyuma nababwira ngo Uwiteka Imana ishobora byose, abagirire neza kandi abahe umugisha mu nzira zanyu zose, abahire hepfo y'inzira no haruguru yayo, abahire kumwera no kumwirabura, abahire kumuremure no kumugufi hose. Yego nibyo ngibyo rero, reka mushimire cyane. Ariko nimero ntago twayirangije, navuze nayitanze 078 88 35 0 6 6 7 ariko wohereze message. Nibyo ngibyo rero, ndamushimiye cyane uyu mubyeyi. Of course kasi episode, that's my name Kabu.